Be kudatuje, ego ko ako be kandi aho umukozi ntagejeje potaje, ndagaruka, sibyo? Kose chéri na mana yanjye, ase be kuki urimo kunywa? Sinakubujije kuyinywa, nta kintu urashyira mu nda koko. Chéri, nawe rwose umva urananiye aho bigeze. Chéri, baravuga ngo kirimo ni ikiri mu nda. Oya, ukamubwira nakubwiye ngo ngiye kureba icyo ubanza gushyira mu nda ubone ko none urareba urimo uranywa. Ariko tuzi. Oya chéri. Nawe ugiye umaze kumusoma kuri fanta, urabona atari umururumba urimo kunteza. Ese chéri, ntugwajye ureka koko, ese ni ngombwa ngo niba nyweye nawe wowe koko? Ah, ah, oya. Gusa ntacyo gusa. Baratasi, sibyo? Ubundi ndanywa gake gake kugeza ubwo potaje iri buze ndetse. Ugakomeza kunywa rero, ibindi tubyihorere. Se chéri, njyewe ndabona udahari neza. Okay, urabizi ko uwo mugore nkunda kandi nizera. Ndabizi, ntabwo nabishidikanya. Naguhisemo mu magana n'amagana. Cye Nabonaga ndabizi. ko hagati yanjye umwe yari mu wundi. Buriya rero chéri. Karame. Hari ikibazo naraye nshatse kubikubwira nijoro, ariko uburyo nasanze untegereje wanarakaye, wari wandakariye ngo wanze ngo nanze ko nza tugasangira, sibyo? Nyine watinze. Ariko menya yuko ibyo nari ndimo byari bifitiye inyungu kandi nawe bigufitiye inyungu. Ubwo ki ntumbwira rero. Chéri, inyungu ntabwo yinjiza kuri konti cyangwa mu nzu iwacu. Bimeze bite se? Ariko nagira ngo nkubwire ngo ni inyungu yo kumva ko hari abantu nizeraga ko ari inshuti, kumbe bamfitiye inzika. Iki? Mbese banaga n'inzigo ntabizi. Ngo cye bimeze bite se? Suriho Karori uriya. Karori? Karori, Karori, Karori wa musaza w'imvi uriya, Karori, Karori. Yego, ndumva mwibuka, ndamuzi pe. Uruzi ko tubanye neza ariko anyishushanyaho. Ngo? Aherutse kuganira na papa wa Paterine. Baraganira hahandi, urumva? Ese chéri, niba baraganiriye wowe bigereho ikihe kibazo koko? Sawa, nibyibarira buruzi yuko ngo sogokuru wanjye, urumva, ubyara papa. Ndabyumva. Ngo niwe wishe ngo sogokuru ni nyogokuru wa Karori. Ngayibaze kugira ngo Ese ibyo kandi kuba yaramwishe, papa wanjye ni mutoya, urumva, niwe bucuri wacu. Yamwishe mama nyogokuru wanjye atwite papa wanjye. Siko numva ari ibintu bya kera, nanjye ubwanjye ntarimo kubyumva. Ni ibya kera. Ibyo wowe se na Karori mubijyemo gute? Numva nanjye ubwanjye mu bwonko ntarimo kubyumva. Oya, ibaze kuba kuva igihe nabane na Karori tugendana tugira gute, aribwo bwa mbere mbyumvise. Wemera yuko ibyo bintu na Karori ubwo atabizi, abyumva mu mateka? Nese murabishaka iki? Nese ibyo ngibyo ko numva ari n'ibintu byabajyana mu bintu by'amacakubiri. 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 Aho ngaho rero ntahandi bavuga ngo umuntu ahembera ikintu bita ingengabitekerezo kandi atari ngombwa. Nese mwe Umva wowe na nkubwire. Karori murabishaka iki? Umva nyine nkubwire, njyewe byanshatse, niyo mpamvu navuze ngo turabiganiraho. Umugore wa Karori nimuvugana neza, hari ikibazo mufitanye? Nese ko numva muvuga ibintu nk'ibyo mukanshyiramo njye n'umugore wa Karori? Erega impamvu udashaka kugira, urumva, nimba numvise amagambo, umenye ko amagambo asenya. Hari igihe ibyo bintu byaba ari ukuri cyangwa atari ukuri, ariko nugenda ukaganira n'umugore wa Karori uriya, sibyo, byibura hari icyo nawe umwumvamo. Nese chéri. Hanyuma nanjye nzakoresha uko ushoboye kose, wenda mbyikurikirane ko byibura hari témoignage nawe wumvise ikintu cyo wenda runaka. Nese chéri, nimbyumva ko wabyumvishije, nese nanjye nimbyumva bigende bite? Ntacyo. Ni ukuza ukambwira uti ukuri aho kuhagaze. Ni uko njyewe icyo ntajya ashaka kumva ni amagambo, kuko urabizi amagambo asenya sosiyete, asenya urugo, ashobora no gusenya igihugu. Nase chéri, aho kugira ngo njye ku mugore wa Karoli njye kumubaza, wowe wazagiye ko ari umugabo mugenzi wawe ngaho? Noneho naruwe, ni umugabo mugenzi wawe, mwaganira. Chéri, geza aho. Karori uramuzi? Ngaho. Uzi ko Karori ari nk'uko uvuga ngo waba uri umurobyi ukajya kuroba ingona. Icyo kintu uracyumva? Karori nimba afite ikintu nk'icyo, ni izina ry'Imana yandi ryasuruka nambura burundu. Kandi ibyo mubwira ni ukuri. Ariko abagore mwebwe mwagenda mukanabyumva, kuko umugore ashobora no kuzamuganiriza bitewe n'ikiganiro mwagiranye. Ariko urashaka gushaka kwa Karori? Karori uriya? Rero njyewe koko. Karori uriya utwara imodoka, yagera imbere y'umuturage akamutera ibiziba bishakashaka. Karori uramuzi we? Gusa icyo kintu nicyo ushaka kumbwira. Ese chéri, koko ntacyo ngereka, nzajyeyo n'umudamu we, nta kibazo. Mbabarira, uzabinkorera. Nabi. Ahubwo ndeberaho potage igeze. Mbabarira n'inzara, mbabarira. Kandi gira vuba, ahubwo ntugakomere hakiri kare. Umubwire abe yashyizemo agasenda karinganiye. Ah chéri, turabikora ariko. Agasenda karinganiye, apana urusenda runtera igifu. Abagore murasetse. Ese ugiye Karora akakwivugana akakwica, ko nahita nzana imakire cyangwa ngashaka n'undi? Karore, Karore, sawa nyine. Karame papa. Ntabwo mushiki wawe ashobora gukomeza kunyererana afite abavandimwe, nubwo bamwe baba bagiye ku kazi, ariko we nubwo uhari yanjujuje mushiki wawe. Dore mushiki wawe hambere yaranyihereranye, arambwira ngo afite umuhungu ngo w'inshuti ye ngo umukunda, ngo uwo muhungu ngo arashaka kuzaza ngo hano mu rugo ngo kureba ngo ababyeyi be. Aranyera, ndamuboneye ibyo mu by'ukuri ntabwo ndiho mbyumva neza. Banza ugenzure urebe niba umuhungu ari umuhungu koko, nimba atari za nzaduka zo hanze aha ngo ni abasore. N'ubu dore usanze yanyihereranye ngo arashaka kuza. Jado, wanyirije mushiki wawe koko? Ahubwo tukiri aho ngaho rero, akora iki? Ashinzwe iki? Akora muri iyo minisiteri, yaba iy'ubuzima cyangwa iya siporo? Akora iki? Akora iki? Ashinzwe iki? Ibyo nakubwiye si ibyo nakubwiye Jado, hari ijambo nigeze nkubwira? Ntabwo bwo barabimishe, nibazaga impamvu yazaga mukansora. Aho umbwira noneho ibi byo nagutumye waritonze uwo muhungu Jado nakubajije ngo akora iki? Ese ubundi yarize? Afite amashuri Afite angahe? PhD se? Master se? Wapi? Afite iki? Papa, umuhungu nyine afite amafaranga, nta kibazo cye, ni ukuri. Ahubwo ayo mafaranga wayabonye uri? He, wayabonye uri hehe? Wayaboneye he? Ahubwo uraje uzi unatwite, papa ahita asubirayo. Utazi unatwite, wayabonye ujya hehe? Wayaboneye hehe? Ariko Jado, Karame papa. reka tumuhe akanya. Ngaho icyifuzo cyawe gitange imbere ya so na musaza wawe, Gira vuba. tucyumve. Papa, bako nawe numubona uzabona ko ayafite. Noneho Jado, noneho wa mugani, reka tureke mushiki wawe agende, uwo musore amutuzanire turebe twite. Ariko nisanga ari ba basore b'ingegera bo hanze aha, bagushuka nawe ukavuga ngo baragukunda, uzazana muri uru rugo, ukamara kumuzana muri uru rugo tugasanga ari ingegera, uzamuherekeza nugaruka. Jyewe uzambona kandi uzabibona. Muraho rero, muri bande ko ntabamenye? Gusa ndabona amaso ataraye. Nyamara njye ndakuzi. Nibyo se koko? Ndakuzi, gusa ntuye hano hakurya mu Nyagacyama, ndi umugore w'umugabo w'umufundi witwa Sakindi. Ko mutari musanga mutugendera se, ni amahoro? Ya, ni amahoro. Ahubwo se muzara ariko mushaka? Muzehe umushumba azi kumubwiraho gatoya ko inka ye irwaye, agiye ku ifamu kuyireba. Ndahombye rwose, numvaga mushaka pe, hari ikintu ashaka kumwibariza. Oya, ndumva nta kibazo, wambwira. Yaza akamukubwira. Oya, ntacyo, reka nzagaruka. Nyamara kumubwira amukubariza ko nta kibazo Oya. kiri. Oya, keretse turi kumwe niwe nshaka kwibariza. Okay, ndamubwira ko umugore wa Sitini yaje kumureba. Mubwire ko naje kumureba gusa, nzagaruka. Sake, wari uri aho ukomeye ariko? Ndaho kabisa. Buriya rimwe nimugoroba twavuganaga, ariko nari naniwe kandi nawe abibona. Aronaniwe sha. Ejo niriwe mu maraporo y'abandi. Sha, niriwe mu maraporo y'abandi, ndazangira gute none? Madamu, wibaze ko madamu yatembereye wenyine n'abana, ariko nawe hafi kabisa. Ariko ku mugoroba ngira ngo nta nakubwiye ko uyu munsi ndi bugera. Eee, niyo mpamvu. Ubushize se ko nabonaga ameza hari icyo yashyizeho? Ubwo se tugutumire icyo wamagana? Gutumire iki? Ubwo se nicyo mukunda. Reka, ntabwo wava inanga mbese ubwo waba wasuye. Erega burya ntabwo wava inangaha ngo umwe ukenere iki. Ariko rero wa mugabo we, nk'inshuti yanjye, yewe uko umunsi uhita ku wundi hari ibyo mbona, reka reka. Reka se, byagenze bite bya? Ejo ntuzi wa mukobwa wo kwa Gahungu? Ntuza Mukamusoni? Mukamusoni aragiye, abatuye mitiweli kandi ariho arahinda umuriro, umutwe wamenetse, no kwa muganga ngo ba ati ngiye mitiweli. Bamwakiriye neza? Umva, yazanye appareil bimwe mwabarebamo gutya, bati reka nta malariya. Niba bavuga ngo positif, niba ari gitifu. Oya, ni positif. Hari négatif na positif. Nuko. Ariko positif, burya positif uba bayikubonyemo, kuko négatif ahubwo biba ari ntacyo babonye. Kandi urwaye. Oya. Urarwaye ariko basanze ngo ari Umukozi négatif. ataragenda se mbanze mutumire? Ntacyo. Cyangwa ka Primus ntacyo. Ka Primus. Wumva se, komeza. Reka, ndabona ajyanye n'isafuriya. Maze iminsi mbitekerezaho kuva uwo mwana agarutse mu rugo atsineka, atirimira, umutwe umurya, nta n'ikinini kwa muganga bamuhaye, kandi yari yitwaje mituweli, byankorogoshuye ahantu. Kandi baramubonyemo positif, ngo arasobanura nimba ari positif bagomba kuguha imiti bigendanye n'indwara bagusanzemo, kereka nimba baramubonyemo négatif, kwa kundi umuntu ashobora guhinda umuriro cyangwa akagira gute, ugasanga ni ikindi kintu. Ariko reka nkubaze. Eh? Ijambo rimwe gusa. Umaze imyaka 4, 5, 3, eh? Utanga nyine amafaranga ya mitiweli. Cyane. Eh? Nibyo byiza, ubwisungane mu bwivuzi. Ye, utarwaje se? Utarwaje. Nturware se? Arawe. Aya mafaranga ajyahe? Majya he? Mva kandi. Harya ngo avuza abandi? Nyine ayo mafaranga, reka menya icyo bita mituweli nubisobanura. Mituweli ni ururimi rw'Igifaransa cyangwa se mu Cyongereza. Umva. Ariko umva, nubikurikira uzasanga ari ubwisungane mu kwivuza, kandi ubwo bwisungane mu kwivuza, wowe ushobora kurwara, mugenzi wawe ntarwara, ya mafaranga yawe yiwe yatanze akaba ariyo akugoboka. Noneho ntarwaye se, ntarwaye?